Mabuja, mwiriwe. Mwiriwe neza, amakuru? Meza. Niwe banyoherereje se? Ni njyewe bashakaga akazi. Niwe kuri kampani banyoherereje? Witwa nde? Nitwa Ngare. Ngare. Kurura ikijerekani wawe wicare ngo tuganire. Amakuru? Ni meza. Ugira hino gato tuganire. Ngo witwa Ingare? Nitwa Ngare. Okay, nanjye nitwa Mama Keti. Mama Keti. Nuko ufite umwana umwe, ariko ari ku ishuri. Ariko nta kibazo, ntabwo agoranye. Imodoka imujyana ku ishuri ikanamugarura. Gusa nyine urumva uzajya ukora akazi ko mu rugo, utunganye, uteke, akazi ko mu rugo uko biri kose ndabona uwo musirimu uzi akazi. Ndakazi. Si abakobwa beza ko biryagagura ntibakora akazi, Ngare we? Oya, njyewe nzajya nkora akazi neza uko ubishaka. Nubahiriza amasaha, mbyuke kare, nzajya nkora akazi neza rwose. Okay. Bakubwiye amafaranga nzajya nguha? Ntabwo njya ndenza 15. Uzayakubwiye? Mabuja, ko numva amafaranga yawe yaba ari make? None se uhagurutse kuri kampani batakubwiye amafaranga nzaguha? Ntabwo bigeze Ntabwo bayambwiye. njya nyarenza rero. Ubwo niba wumva ushobora gukora akazi, uragakora. Ikindi cya kabiri, ubwo ngiye kuguha condition, niwumva uzishoboye urakora akazi. Ikindi cya kabiri, umukozi ukora hano ntabwo yemerewe kurya inyama. Ntabwo urya inyama. Ni ukuvuga ngo nzajya ngutumiye guhaha inyama, inyama uzizane, kuziteka, uzikate, uzizane mbanze nzibare. Kuko niba naguze ikiro, ni ukuvuga ngo ngomba kukirya icyumweru. Umugabo wanjye aba hanze, ntabwo aba hano mu Rwanda, aza iyo afite congé. Ubwo rero ni ukuvuga ngo niba nguze ikiro cy'inyama, kigomba kuribwa icyumweru. Njye inyama imwe saa sita, indi nimugoroba. Ubwo uzajya ubara inyama zivuye mu kiro, sibyo? Kandi ni ukurya saa sita gusa, nijoro ntabwo turya. Ikindi cya kabiri, wowe uzajya ugura ibijumba. Abantu bo mu cyaro bakunda ibijumba, ariko nubwo mbona utari uwo mu cyaro, ariko uzajya ugura ibijumba, uteke n'ibishyimbo. Uzajya ugura imisu y'ibijumba, ubwo uzajya ubirya nyine, nibishira umbwire. None se mabuja, ko numva condition zawe zigoranye? Ngaho wenda kurya rimwe ku munsi, ibyo by'umuntu yabyihanganira. Guteka ibyo kurya ntubiryeho, ugateka wowe ibindi ku ruhande, ko numva bigoye? Ntabwo wemerewe kurya inyama hano, ntiwemerewe kurya ifiriti. Ifiriti yo nzajya nyitekera. Kandi ntabwo wemerewe guteka kuri gaze, gaze itazakotsa cyangwa ikotsa n'inzu. Uzajya ugura amakara. Inyama uzajya uziteka ariko ndi hano mbanza nzibare, sibyo? Erega njyewe ntabwo natinya gaze, kuko nzi kuyikoresha. Ntabwo ari ubwa mbere ngiye mu kazi, mabuja. None ikikunanije kiri muri ibyo ni ikihe? Ikinanije kiri muri ibyo rero... Uretse gato, ndi kuvugana n'umukozi, bari banzaniye umukozi. Uretse gato, ndaje nkuvugishe. Ni uko mvuze ngo ntabwo uzajya urya inyama. Oya, wenda izo nyama nanazireka. Inyama zo nta n'ikibazo. None ariko ubwo urumva nzajya mpera kuwa mbere ndya ko Ibijumba nubihaga, uzajya ujya kuri kariya gasoko ku gasantere ugure n'imyumbati. Hari ikibazo? Kandi ntiwemerewe no kunywa icyayi kirimo amata. Ariko rero nga twagumye no kuvuga ibindi, nkubwira condition. Ntiwemerewe, wabyumvise ibyo utagomba gukora. Wemerewe kunywa, kurya inyama hano, ifiriti, icyayi cy'amata. Ntuzajya uhaga ibijumba n'ibishyimbo, uzajya umbwira ujye kugura imyumbati ku gasantere n'amateke, bimwe byanyu murya. Ariko nibagiwe no kukubaza, ubundi ahandi wakoze niyo? Rero mabuja, gatoya itara, wenda ntarakubwira aho nakoraga, hari akantu numvise numva yego nibyo. Wenda ibyo kurya byo nta kibazo, simbi, ibyo kurya byo nta kibazo, ariko amafaranga numvise ari na make. Uraza kongera amafaranga. Nta kibazo, mbwira aho wakoraga ahandi twumve. Nakoraga muri resitora. Ya hehe? Resitora yitwa Ku Manyoko. Ku Manyoko? Ubwo se ntushatse no kumva? Oya, ni Ku Manyoko yitwa resitora nyine, ni gutyo gusa. Ni iya hehe? Iwanyu yo mu byaro? Oya. Ni iya hehe? Yabaga iriya mu mujyi, niho nakoreraga. Mu mujyi wa heza? Inaha muri Kigali irahari. Okay, nta kibazo. Ariko rero none se njyewe rero nari navuganye n'umuyobozi wo kuri kampani. Njye nari namubwiye ko ayo mafaranga ntagomba kuyarenza. Nze muhamagare, nta kibazo. None se Ariko uretse ko abaye ari ayo, ubwo wambwira wenda imirimo? Nta mirimo iba hano, ni ugukora amasuku hano gusa no gutegereza umwana avuye ku ishuri. Nanjye ntabwo nirirwa hano, kandi muri weekend nkunze no kugenda. Ngenda ku wa gatanu, nkagaruka ku wa mbere. Ntacyo wakongeraho makeya nawe? Okay, Urabyumva nta ko kibazo. 15 Ntabwo ari make ngendera ko cyane. navuganye na kampani. Nimbona uri umukobwa mwiza, nzakongeza, sibyo? Kandi hano hakunda kuza abashyitsi b'abagabo. Niba ubonye umushyitsi yinjiye mu nzu, ntabwo ari ngombwa ngo ugume aho hafi. Ubwo nzajya mpita nigendera. Kandi uzajya urara mu gikoni kiri hepfo, ndaza kuhakwereka. Kirakingwa se, mabuja? Kirakingwa, nta kibazo. Nta bisimba bizansangamo? Nta bisimba. Yego, ku bisimba i Kigali hari ibisimba. Yego, Abanyine ibipusi. Oya, nta kibazo. Gusa nizeye ko uzaba umukobwa mwiza. Mwiriwe. Mwiriwe. Make umeze ute? Yego, ko amakuru? Meza. Twagoma ko umubyibuho ukwishe, ça va? Yego sha, amakuru? Ni meza. Yego, ko kumva n'agatebe wicara. Umeze neza? Meze neza. Yego, ko bite se ko uvuyeho kare? Bakavuyeho ngo nze mbe ndi kubara inkuru hano. Yego. Ndabona wabonye umukobwa. Sha, mbonye umukobwa, ndabona ari umwana mwiza, nankorera neza. Ikibazo akazi ntabwo akamenyereye, ngo yakoraga ngo nimba ngo muri mu maresitora, ngo iba ari kamanyoko, kamanyoko, kamanyoka. Kamanyoka? Se niko numvise ambwira. Kamanyoka si ubwo resitora atanga Ngo ibiryo? iyo ngiyo, ngo mu maresitora aho yakoraga, ko hano se nta kazi kahaba. Uyu mukobwa ndamuzi. Sure? Uyu mukobwa ndamuzi. Sure? Yewe muko, nta hantu tuziranye. Yewe muko, nta hantu nzi. Keka nimba ari iwacu mu cyaro. Nta hantu nzi. Uri kubona ukabona nta hantu nzi ngewe. Keka nimba unzi mu cyaro. Mu cyaro, uyu mukobwa ndamuzi. None se ko afite kuri kugira ubwoba? Nyine niba nta hantu tuziranye, kuki ugira ubwoba? Uyu mukobwa ndamuzi. Ahubwo reba, shesha urumeze. Ahubwo se urabona ukabona nta hantu nzi? Yo. None se ko shesha urumeze? Akarubanda bagira, ariko nawe wagira ngo wazaga mu rugo ureba. Ese mukobwa, urareba ntureba? Uyu mukobwa ntabwo umuzi mu rugo? None se mama, nari njye inshuro nagusuye nabanaga umukozi, ariko ntabwo nigeze nita ku mukozi wawe ngo murebe mu maso. Kuki ngende babaye nk'abamenyi? Reka, reka, reka. Ni aha biba banyuze. Uyu mukobwa ndamuzi, uyu mukobwa ndamuzi, ndamuzi. Twabaye imyaka itari no munsi y'umwaka umwe. Mama, nari Mubaze ndetse nsanzwe ukoresha. Ndamubaza iki kandi ntangiye kumubaza ngo ese hari ahandi hantu waba warakoze, akambwira ngo kuri Komanyina, niba ari Komanyina, niba ari Kamanyina. Nyine none Niba ari Kamanyora, niba ari nsanzwe Kamanyora. nkubeshya. Uyu mukobwa ndamuzi. Mubwire uko yitwa, mvuge uko witwa. Ese ko umurebana, yego koko. Reka, aranzi, aranzi. Abakozi mwashize isoni koko. None urifashe urajije gusaba akazi ku muntu uzi w'inshuti yanjye wazaga mu rugo, wabonaga iminsi 7 kuri 7. Ariko siko buriya nazaga mu rugo ntigeze nitegereza umukozi wawe? Satani agira nabi. Akanaza agatakwimera ibyari by'abakozi zo nabaga mbijemo. Uyu mukobwa ndamuzi, yitwa Ngare. Niba mbeshye, yakubwiye ko yitwa nde? Nikambwiye. Okay, so umukobwa ndamuzi. Amakaniye ko ngo yakoze ngo kuri ako, niba ngo wambwiye ngo wakoze, mukobwa? Kuri Komanyoko. Ariko abakozi baragomba, umva. Ese mukobwa, barakuroze cyangwa? Yewe we! Uyu mukobwa rero nanjye azi iwanjye. Hari umuntu wambwiye amagambo nagakwimva kwa kuntu tuvuga ngo wenda abantu bagira amagambo, bla bla bla. Uyu mukobwa yaje iwanjye bambwiye ko abantu yibye, nanjye yambwiye ko yavuye muri resitora. Ariko none uyu mukobwa yabaga iwanjye arigete, ariko abanyacyaro None se bararya. Mama Neri, yagiye atagusezeye, wabyutse usanga Yagiye si uyu munsi. Ndabizi. Bose hari ibyo kukubwira ngo ni ahantu ubona umukozi, nanjye undangire. Njyewe mpamagaye kuri kampani, ko nibo bajya banyoherereza abakozi, barambwira ngo baramwohereje, usanze aribwo tukivugana mubwira conditions zibaho. Noneho ahantu kakanyiciye. Umukozi se nawe uzakugaburira, uzamushobora? Namubwiye ko atagomba, mama Neri, nari maze kumubwira ko atagomba kurya inyama, ikiro cy'inyama, ko agomba kuzikata akazinyereka nkazibara, ko atagomba kurya ifiriti, icyayi cy'amata nari namwemereye kujya arya. Windeba nabi. Ese N'ubundi se nkigukoresheje byarangiye. Umva nkubwire. Umva. Uyu mukobwa ibyo byose umwimagenda urabimuha, ariko aranga aranyiba. Yewe, haguruka. Uyu mukobwa yatwaye ishakoshi zanjye eshatu. Oya. Mama Neri, rekera. Uyu mukobwa yatwaye telefone y'umugabo wanjye, imuzi tumaze iminsi tuvuga, ntabwo nigeze guhamagara amubwira ko ndi kuririmba. Telefone we, Aha, uyu mukobwa yarayitwaye. Haguruka. Uyu mukobwa ni umujura. Genda, genda tu. Dore uko hasi uzajye kugwa ahandi. Mana yanjye, reka. Umukobwa arajura gusa. Ngiye guhamagara kuri kampani banyoherereza undi. Erega ariko nakishishe agakobwa keza k'akanyerere. Umukobwa usirimutse kuri uvuye mu cyaro Ni asaba. Abatipe bajya baza kundeba. Araje gutwara abagabo. Urabona nkimukoresheje byarangiye. Ngiye guhamagara banyohereza undi mukozi. Mureke, va ku bakozi biteze neza. Wowe ngo ugiye gushaka umukozi, reka Naje mpamagare. kugushaka ngo nanjye umpamagare kuri kampani yanyu banshakire umukozi. Reka mpamagare bohereze babiri. Hamagara. Sawa, ndaje mu kanya, ndaza kukubwira igisubizo bampaye. Hamagara. Shaka rero rero. Condition, kubera ko abakozi bo bamaze kunanirana pe. Oya, ngenzi bazajya baza mbeyukane bagenda. Niba nawe urabishoboye. Ngo iki? Ufite akasabura kundi? Ntabwo naba mfite amafaranga ngo njye no gukoresha umukozi nishimye. None se? Bazajya baza mbirukane. Weekend yageze, turasohokera. Umva, noneho cya gitipe cyambwiye ngo ni ku Gisenyi. Uravuga ngo ndabonoza, nzambara ntuzi. Ariko ibaze ugiye umutware wazaza agasiga wambaye Azaza. Azaza wambaye ubusa. Ntaza se? Yampamagaye azambwira ko ageze ku kibuga cy'indege, ntureme. Wa mukobwa we, no. Misi y'umujura ni iyi. Sha, byihorere mbese, akira ahubwo njye ntigendere. Wigenda ntawe mu rugo rwawe. Haguruka ngo Reka ngende, sawa, urakoze cyane. Ngiye guhamagara kuri kampani ndebe ko bohereza undi abakozi Sawa. babiri, sibyo? Ngagenda rero, reka bageze ku irembo. Mpamagare. Ntari.